mugenzi. Busi. Karibu. Ari mukimoza. Ega gukira. Ubundi gukira ni nk'urupfu bundi. Busi. Meze bite? Karibu. Rasha none ugiye. Mwakiye borogoro shasha. Ari mabebewe. Oro tera hanga rero insige nibera. Abona bahungu bawe n'abakobwa batangiye ama. Ngira bugiye burya gukira. Cyubye ni nk'urupfu. Cyane nk'urupfu pe. Uri muhanze ati gukira zinabuka. Muzi meze gutya. Niwe bwinye gukira. Ahubwo reka bado nyiga gatoya. Dore nako reka nze nkureze kandi nyiga. Hanyuma Niko. naho ubundi rwose Gozesha. Iki kisa amafaranga zisha yagurisha umuzo. zongo. Arega Niko. iby'Imana ikora. Ega arabimbiraga mani nkajya ngo ni brag. Iby'Imana ikora. Nibitangaza. Nibitanga. Ndabona n'umuti mwatangiye ko wakira. Umurimo w'amakuru amasuku. Uyu muntu amwita Manuel. Akaba ari umunywanyi wanjye. N'umugabo w'ishiza cyane. None njyaga mbabwira dukorana. Najyaga mbabwira yuko dukorana ndimutse mubwiye ko nimutse ntabwo kugira ngo nimuke simbuye ko nimutse rero. Nibyo. Iyi ni ifitanye magara. Yagomba kwikura twimutse. No kumenya ahantu mwimukiye. Aba nkutembeze nkwerekeye mu nzu gucyanga twimukiye. Ngomba gukora amasuku. Ndimugire ikibazo. Uyu mukobwa wanjye niwe navugaga bitwa Simbi. Nayitwa Simba. Ako. Abyiruye. Ipano. Ese yanga barumva ko byaraye. Ni bande kuguruka nabo. Abana b'ikigiye ntabwo. Abana mu ntago borushye reba ipano abayamanuye. Ako vie ntago uziko ndo murasta. Ngo ntibigezweho, niwaje. Umva muyamukora amasuku. Nta myaka ibura. Ndashaka Manuel urugo rwacu n'urugo rugo rushya. Yezu karugana rwose. Niba ushaka kubizigura, abasore barakuze baragiye, mama ntawe uhari. Kuko njya mu gihe ntawe nese nagira. Aje umuzana ntabwo inzu wawe bamuye. Mama yabo yaragiye. Yumvira ko. Ako n'ibintu ntabwo ndabishyira ku murongo. Niko. Yumvira ko. Umva ntabwo nese imyaka ibaye itatu yose ntakugaruka. Yumvira ko. Ubona ko rwose Usinzi wawe bamuye. Nase wagiye Yezu ugomba kwibamo. Tamanya. Iyi bagiye gutangura amasuku. Turebe mu biki amakuru akarizo. Ya, neza pe. Ofisi hano ntabwo Manegeka. Ariko bageze ku manegeka mu matwi. Akira gusana igishoro. Gihagije. Imfufu zanyu rero mu bwoko. Kabisa. Bane ora nari ntuye bye ku manegeka. Hamatwi. Ikiri cyo biterambere. Siniterambere ko umugabo ahubwo. Burya biterambere abantu barizana ntabwo rigizana. Cyane cyo biterambere kabisa. Urere gusaba itere. Ahose Abona amasarama. salama n'ingiya. Shaka inkoko tuyihekenyere mwana. Inkoko. Agari cyane vuba, agari cyane. Ye, shaka inkoko tuyihekenyere. Twamaze kugira. Ariko inama nakugira ya mbere. Shaka umugarura umugore wawe. Oya natanga shawara ngiye mu nzu nigi umugore wawe wakwanga yaje waraje mu nzu meze cyane. Nasi ugira ngo abana basibakinguye hano. Hero ubwiherero Amatoilette yo mu nzu. Ugiye kujya mu nzu ushaka abakiri. Abana baze baseka. Papa, utuye kujya tumya mu ndo. Muranya mu nzu. Abakiranga barakira ngo bakire bari mu ndo. Shaka tugura tutaye. Bari hano de kindi cyuma ngiki. Zariya muri kiriya. Aha naho. Abana tuzabucumbikisha. Iki cyumba cy'abana. Iki ni cy'abana. Ntabwo nashimisha n'ibyaha kugira ngo icyo gihe baryamye bajye bashaka kuruhuka neza mu bwonko. Shaka umaze gutera imbere. Ese murabeze biki? Yakwavanga ejo heza niwo ubizi. Ejo heza hazaza. Niwo ubizi pe. Abona sita kuzamuka. Abo nanjye ngira inama nanjye nshaka kururindira cyane. Burya rero hari umugani kera bajyaga baca bajya bakunda gutema amashyamba ariko kandi bivango n'ubutema kimwe gutera bibiri. Ni ukuvuga ngo rero mu gihe ubakorere ntushobora kugira igiciro cy'ijana. Ikibazo ni kimwe. Nkorera igihumbi.
nakigera ku isoko bikarangira uko ukiramo ryo burayi man hari ikintu nafunguye buriya nanjye ubu ngubu iyo umuntu akoze akantu yego hari ukuntu asa n'ugufungura ibitekerezo yego buriya wa mugani niba nkorera igihumbi akirya akabona ibivamo hakaba n'undi dukorana nawe agakorera 500 nawe akayarya kandi akabona ukwezi kurashira turi kumubona ukundi kuranga ukundi turacyari kuki cya gihumbi ntagifata ngo njye serivisi nk'ukuriye se none se abo vangu muyede ngaheba umufundi iyo logique uziko bakana bajya muyede heba umufundi uziko byagenze wamenya n'ibiki ko no kuvuga ngo muyede kuri 500 ukoreye igihumbi aho muyede no muyede akorera make kavuga ngo reka ndarya imineke y'ijana na capati mu ijana agatatu gabika nimugora ataha akagenda magana 100 karindwi kari ariko reka dutwicare hanze kuko bana bagiye gukora amasukanga twicare n'akandi nawe kubitse tukaniriye ngiyo ako nawe rwose cya umuntu ugabuza nayo ndama zamuga mu wese kavu nzajya gutenya ndayakuba oya huko hamwe wajyanye uza umugore ukuntu ahangiye we nimba ari indaya nimba ari icyarantutse umuntu gututse se n'uwaye masanze akagore masanze kari koza ibyombo mva karantutse baragututse yego mwana nimba ari banza ari akaraye waje gutura nije kugusura tugenda aho mwarimutse se gira wereka no muri gutuzongera mwarimutse ibyo byoroshye tugenda aho nese mwimukiye nizere ko mwagiye ariko mu nzu nziza yego urabyibona ashaka ndabizi ngo mwimukiye ahantu heza se nahangaha naho bite se kandi namwimukiye ariko sekre yes wagiye ubamahoro aha ni iwanyu fa tugende iki ukuntungura ni iwanyu hano haka nawe ikari ni wacu ni kumbira birabwo bari Yesu aha ni iwanyu Yesu tangajwe n'iki none niho musiya mutuye aha niho twimutse aho papuri hari ankoreye imbabura papura muzi ibindi umva ngo ngikorera imbabura ngo ikorere basi ngo simba twarenga imyuko n'amasafu umva njewe ibindi ngo bisigaza arabishakira umuntu abantu babizana Yesu Kristo niho mutuye hano tubasha mu bahantu heza pe none se mwana tugende mwana tugende umva nanjye shaho rero uzi ya telefone so nasanze yarapfuye mwana yapfuye iki se kandi yarapfuye umva na uko ukunda amafotora ngo ifotoza negeje mu rugo sanga yarapfuye ariko sha uriya muhungu niduhure nzamusatura uzi ko barajya amenyera nzamukura hijose wamenyereye gukura abyihorere ica mu hantu heza pe Bane yanjye ariko mwarayiguze shaka usibye ako twabimenye tukijyana hanze no Sisi cyo gusa hano mutumva haratuje nta kajagari nta kavuyo hari ahantu haranashyuhaga imana pe nta izuba ryarakagira ngo batwitira ahantu waratekaga abagore bari kuraba mu masafuriya yego mama asuri kutansibye byose ubizo sara nakugize unturuka byanga none birangije twarimo nesajya unsure kangahe unsure kangahe sa umuntu ushaka umuntu amasara bwajya arambirwa ushatse wagiza buri munsi buri mwanya nzajya nkusura pe sasa ubu gusura nyine mabuje ajya amara kugena mitanze nzajya gukura se byari gabo nawe urabizi nago twamwana reka kazi kanzanye Kigali ni munsi fderade biga nje nta n'umusije mburara mabuje amara kugenda ubundi mitamusoka mitansohoka cyana cye mitanyikingirana nkahita ngenda kora mwana mubi ukingirana umwana w'abandi harubona byaye se akuze ko ufite imiteto uzuko nuzana imiteto muri Kigali wo uzanasara mani namikino tuba twarazanye Kigali twego tuba twaraje twariyemeje nzaba ndebe byawe bizava musambaye agakanzu keza pe noneho mva cyambaye neza pe
hanyuma se wowe ra wambaye neza rwose siko rwa mbere nakubona wambaye gutya wowe no gutwika ngo rwara mfite stress umva ahubwo reka no gutinda ndose yapfuye mbariye reka yapfuye nashanze idakora yigwe se tureba hano yapfuye se ndose yapfuye kumana nasanze mwana kitanaza ntago ntago yaka nsubira yarayigoye nagigejeje ihiti ndose yigora ngo wakije ngurebe umunimubona ubu mva uzi nimubona ni amakuru ufite tuzamukorera ndetse nimba yarapfuye nyine muyikoreshe none se ni ngombwa ngo mushwane nanjye nari numiwe ndavuga size nk'uyu musore kugira ngo abe telefone igaragurike nari numiwe nabisibuka ko kugira ngo ayime umva byaranunguye gusa narishimye cyangwa wayifashe nabi wituyisha ntabwo nayishe usubira urabona ndi ikigori kikwica telefone siko nawe ushaka kumfatanya nawe uzira ugiye kuyimuha uzibiraha papa ngo dukora pigururuzo rwose umunangaruka nemo ngakoro pe nishaka ngashatse umukozi paraga umuzi wo ashaka umukozi se iterambere kuvuga ngo akayaga kaje igiti cyo bita kubungabunga ibidukikije hano ufite n'ibiti cyo kwitsimba mu izuba hega y'imyaka isi hano tugezemo bitewe nuko iyi myuka y'inganda igenda ihumanya ikirere nubwo kudatera ibiti kugira ngo byebere ubashe kubungabunga ibidukikije hano ni heza muri urumva amafari abo naye ndaje naye nshakirize muri ikaretse ndabiya ko wayishobora ndabizi neza ndacyari yimasha maze kuza ntabwo ikiri inyuma rega abo naye ngiye kujya nziga amashana ayo ande bure ntugire ngo nakwakiriye hanze ubona ko barimo aracyakora amasuku hariya ntabwo rwose unani uko niciye hanze aha ngaha ntacyo kunywa nta guteka ari tuzabatunywa kandi n'inzu ndabona ko twanga amafaranga ntabwo ari make se sha ari make akayabo wa muntu we nashaka kugira ngo ndagira ayo mashuri yabo bandi kwishyura rero n'iyi nzu cyangwa se ako se sha uko umugore cy'umutari murabona bitakubaga umugore buriya akuntu mureka kugira ngo banze yitekerezaho azo ntaritekerezaho mwa yamaze imyaka 3 reka nkubwire mu hari cyo ngendereraho jewe kamvuge umushinga ntaho ujya abavangara ryicarira nyakugera kadahagurukiriza ujya bango muri principe ntunga kuko ibintu se batugura ufasha umwanya ugiye kumukura iwabo ufasha abasaza bahagurukije agiye kumuza agiye nta kintu mupfuye uramwinginze se madamu niki dupfuye ngo twiyuye ko ugiye twarihuje ntaho duhuje umva ndizatwunga buriya rero hari ikintu amaze kubona buri iterambere ni ryiza ariko bisaba ngo urigemo nawe uteye imbere yego buriya nuvuga ngo ashobora kubona ufite ukuntu uri gutera imbere by'abantu b'abadamu hari ukuntu bazana utuntu ukabona kubera ko ari kubona ko iterambere riri kuza n'amakimbirane agatangira kuza mu rugo naho ubundi rwose hari ukuntu iterambere riza iyo mutabigenzemo neza rwose birangira munashwanye n'urugo n'umuryango ukagira ukabigenderamo none se Manuel katuganire gutya twabanye dukennye ntiyagiye ariko ubutunzi buraje atangiye kugenda namaje nabwo ntumvare madamu nkunda ahubwo nabizi nta wundi nkundetse wowe dufitanye abana babiri bose bazi kuri nkunda bani n'abasore Kinyarwanda cyiza baravuga ngo ntazibana zidakumenya amahembe burya abanyarwanda barabahanga ariko buriya yambona ari inyangamugayo pese siko buriya bibyamujemo sinava ngo byaturutse ariko hari ikintu utagiye action urumva Manuel rero kiravuyaga buriya ntazibana neza kumenya amahembe ariko twafashwe turaganira ageze aho agiye no kujya atananseze vuye mu isanga yazinze bye yagiye ndamuhamagara ntiyanyitaba ndavuga nti rero umufite cyamujyana icyatumye agenda kizatubona garuka natagaruka na ubunyereza imyaka ibaye itatu buriya ntugenga abana bafite umutekano ushoboye ndabizi n'inyangamugayo ega buriya nawe amaze kwiga ndabwo telefone yayikuyeho buriya nawe amaze kwiga tera intambwe ega hari kuba umugabo nicyo bivuga tera intambwe use ugende wanze urebe nyine ikizava mu ntambwe uzawatera kuko buri umugore wawe n'inyangamugayo
nubwo iyi si nyine duhindura n'iterambere uko riza rikagenda rihindura abantu ariko mpamya neza ko nawe amaze kwiga. Manuel biragoye ndakora niwemera ko nzagutuma ukaje kumva kari ku mutima we. Oya abo najyayo ntabwo najyayo ntabwo yanyumva nk'uko yakumva. None se niba twasangiye ikiryamo akagenda atambwiye uyu munsi none kwa data bukwe nzahinduka yo. Oya wana okay. Mu myaka 3 ishize uko inzira wakoresheje umurambagiza urabyibuka ibyo wakoresheje aho nahere ndahazi n'ubundi wazikoresha kugira ngo ngere umenye ibye kandi cyane ariko ubusenye kubura umuryango birababaza kandi bisubiza n'inyuma ndetse ahubwo umuntu w'umugabo ubundi umuntu uhora na kiriya kibazo akabasha kugira ku iterambere nk'iri ntabwo bibaho ubundi ndabizi biragoye ariko kugira ngo umusigira ngo niba umaze kugera n'ibyo mpamaze kujya kuri byinshi ndetse nawe mpangiye utuntu nacuruzaga agiye kugenda ejo nibwo nagiye kumva numva ko yakwishatini namba iriho amazina yanjye numva Rwanda Revenue nahamagaye ati imisoro biti ubwo nyizi ko byo gusora ntabwo bihagarara sinagenda sora agenda sora ati namba sinihagaritse ariko ntuzakomeza ukora ko nkuru abantu ntuze Simba ari hafi kwiga byabaye nk'ibihagaze ndashaka kujya mushyiramo byacuruza Simba nawe arabanje kwiga nubwo mba numva kwiga ko ibyo ngo umubyeyi nta mubyeyi umwe n'ibyo ariko biragoye biragoye tugomba gufatanya ubwo hagati aho ngaho rero abakomeye aho gushwana kandi nikura mbatunze cyose usanga bashondana abana niko bamera kandi buriya nyine n'iryo hungabana ririmo ko birimo n'iryo hungabana ririmo ubusa wumve ko byanze bikunze gushwana kwa hato na hato natekereje ushaka undi mugore njyewe ndabizi cyane ahubwo wazana ntakwigira ntabyo nzinge byarashanze ubundi si ibintu wegamye nta byaragucanze nyine tu none siwe biragatsindwa ndavuga nti oya abana banjye ngomba kubirerera bakura nkamenya uburyo bariye cyangwa baburaye ariko nizo ndi mugore banapfa nawe wapfere nabyo birashoboka nishyira ukunda kubana urazavuga ati ubundi wanzanye ufite abana bibaguma ntubibunza bagumana wanjyana usanga abana banjye barangiritse nanjye ndahagenda ariko urako bose umuntu w'intwari komeza n'ubundi iterambere imyaka 2 izakomeza ari uko nanjye n'abana bacu mbese umuntu we uri muri misa ryo mwakurikira shabu ngiye nanumiwe pe numijwe n'iki se shanumiwe ikintu cyakumije ni iki kimbwira none si ako wowe ndiri iki niyo dukoze wo kubinyamiza amazi agiye kuvoma se nta mutwe ufite